Igitabo cy'imigani igice cya 10. Imigani ya Salomo. Umwana w'umunyabwenge anezeza se, ariko umwana upfapfana ababaza nyina. Ubutunzi bubi ntacyo bumara, ariko gukiranuka kudukiza urupfu. Uwiteka ntazemera ko umukiranutsi yicwa n'inzara, ariko ahakanira abanyabyaha ibyo barabikira. Ukoresha ukuboko kudeha azakena, ariko ukuboko k'umunyamwete gutera ubukire. Usarura muke ni umwana ufite ubwenge, ariko uryamira mu isarura ni umwana ukoze isoni. Amahirwe ari ku mutwe w'umukiranutsi, ariko urugomo rutwikira akanwa k'abakiranirwa. Kwibuka umukiranutsi kuzana umugisha, ariko izina ry'umunyabyaha ryo rizabura. Umunyabwenge mu mutima yemera amategeko, ariko umupfu w'umunyamagambo azagwa. Ugenda atunganye aba agenda akomeye, ariko uyobya inzira ze azamenyekana. Uwicanirana amaso atera umubabaro, ariko umupfu w'umunyamagambo azagwa. Akanwa k'umukiranutsi ni isoko y'ubugingo, ariko urugomo rupfuka umunwa w'abanyabyaha. Urwangano rubyutsa intonganya, ariko urukundo rutwikira ibicumuro byose. Ku munwa w'ujijutse haboneka ubwenge, ariko ibitugu by'udafite umutima bihanishwa inkoni. Abanyabwenge bikoranyiriza kumenya, ariko akanwa k'umupfapfa ni akaga karimbura vuba. Ubutunzi bw'umukire bumubera umudugudu ukomeye, ibitsemba abatindi n'ubukene bwabo. Umurimo w'umukiranutsi werekeye ku bugingo, inyungu z'umunyabyaha zerekeye ku byaha. Uwitondera ibihuguzwa ari mu nzira y'ubugingo, ariko uwanga gucyahwa arayoba. Uhisha urwango ni umunyamunwa uryarya, ariko ubeshyira undi aba ari umupfu. Amagambo menshi ntaburamo ibicumuro, uwirinda mu byo avuga ni umunyabwenge. Ururimi rw'umukiranutsi ni ifeza y'indobanure, umutima w'inkozi y'ibibi ni uw'umumaro muke. Umunwa w'umukiranutsi ugaburira benshi, ariko abapfapfa bapfa bazize kubura ubwenge. Umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire, kandi nta mubabaro yongeraho. Gukora ibibi umupfapfa abyita ibikino, ariko umuhanga yishimira ubwenge. Icyo umunyabyaha atinya nicyo kizamugeraho, ariko icyo umukiranutsi yifuza azagihabwa. Nk'uko serwakira ihita niko umunyabyaha ahera, ariko umukiranutsi ni urufatiro ruhoraho iteka. Nk'uko umushari wa vino usharirira akanwa, kandi nk'uko umwotsi ubabaza amaso, niko umunyabute amerera abamutuma. Kubaha Uwiteka gutera kurama, ariko imyaka y'umunyabyaha izatuba. Kwiringira k'umukiranutsi ni umunezero, ariko icyo umunyabyaha yifuza kizahera. Uburyo bw'Uwiteka bubera abatunganya igihome, ariko ku nkozi z'ibibi ni ukurimbuka. Ntabwo umukiranutsi azanyeganyezwa, ariko abanyabyaha ntibazaba mu isi. Akanwa k'umukiranutsi kavamo ubwenge, ariko ururimi rugoreka ruzacibwa. Umunwa w'umukiranutsi uzi ibishimwa, ariko akanwa k'umunyabyaha kavuga iby'ubugoryi. Igitabo cy'imigani igice cya 11. Urugero rw'uburiganya ni ikizira ku Uwiteka, ariko ibipimisho by'ukuri biramunezeza. Iyo ubwibone buje, isoni zihera ko zikaza, ariko ubwenge bufitwe n'abicisha bugufi. Gutungana kw'abakiranutsi kuzabayobora, ariko ubugoryi bw'abariganya buzabarimbura. Ubutunzi ntacyo bumara ku munsi w'uburakari, ariko gukiranuka kudukiza urupfu. Gukiranuka k'umuntu uboneye kuzamutunganyiriza inzira, ariko umunyabyaha azagushwa n'ibyaha bye. Gukiranuka kw'abatunganye kuzabarokora, ariko abariganya bazategwa no kugira nabi kwabo. Iyo umunyabyaha apfuye, kwiringira kwe kuba gushize, kandi ibyiringiro by'abakiranirwa biba bishiranye nabo. Umukiranutsi akizwa amakuba, umunyabyaha agasubira mu kigwi cye. Utubaha Imana yicisha mugenzi we akanwa ke, ariko umukiranutsi azakirisha ubwenge bwe. Iyo umukiranutsi amerewe neza, umudugudu urishima. Iyo umunyabyaha apfuye, impundu ziravuga. Umugisha w'abakiranutsi ushyira umudugudu hejuru, ariko usenywa n'akanwa k'umunyabyaha. Ugaye umuturanyi we nta mutima agira. Ugenda azimura agaragaza ibihishwe, ariko ufite umutima w'umurava ntamena ibanga. Aho abayobora b'ubwenge batari, abantu baragwa, ariko aho abajyanama bagwiriye haba amahoro. Uwishingira uwo atazi bizamubabaza, ariko uwanga kwishingira aba amahoro. Umugore ugira ubuntu ahorana icyubahiro, kandi abagabo b'abanyamaboko babona ubutunzi. Umunyambabazi agirira ubugingo bwe neza, ariko umunyamwaga ababaza umubiri we. Umunyabyaha ahabwa ibihembo by'ibishukano, ariko ubiba gukiranuka azabona ibihembo by'ukuri. Ukomeye mu byo gukiranuka azahabwa ubugingo,
kandi ukurikirana ibibi aba yishakiye urupfu. Abafite umutima w'ubugoryi ni ikizira ku Uwiteka, ariko anezezwa n'abagenda batunganye. Ni ukuri rwose umunyabyaha ntazabura guhanwa, ariko urubyaro rw'umukiranutsi ruzakizwa. Umugore w'uburanga bwiza utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu ikwikirwa mu mazuru y'ingurube. Ibyo umukiranutsi yifuza ni ibyiza bisa, ariko ibigenewe umunyabyaha ni uburakari. Hari umuntu utanga akwiragiza, nyamara akarushaho kunguka, kandi hari uwimana birenze urugero, ariko we bizamutera ubukene gusa. Umunyabuntu azabyibuha, kandi uvomera abandi nawe azavomerwa. Uwimana amasaka azavumwa na rubanda, ariko umugisha uzaba kuyabagurira. Ugira umwete wo gushaka ibyiza aba yishakiye gukundwa, ariko ushaka kugirira abandi nabi izamugaruka. Uwishingikirije ku butunzi bw'azagwa, ariko umukiranutsi azatoha nk'ikibabi kibisi. Utera imidugararo mu rugo rwe, umurage we uzaba umuyaga, kandi umupfapfa azahakwa n'ufite umutima w'ubwenge. Imbuto z'umukiranutsi ni igiti cy'ubugingo, kandi umunyabwenge agarura imitima. Dore abakiranutsi bazahanwa bakiri mu isi, ntanswe abakiranirwa n'abanyabyaha. Igitabo cy'imigani igice cya 12. Ukunda guhugurwa aba akunda ubwenge, ariko uwanga guhanwa aba asa n'inka. Umuntu mwiza azabona ihirwe ku Uwiteka, ariko azatsinda ugambirira ibibi. Nta muntu ukomezwa no gukora ibibi, kandi umuzi w'umukiranutsi ntuzarandurwa. Umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba, ariko ukoze isoni ni nk'ikimungu kiri mu magufwa ye. Ibyo umukiranutsi atekereza biratunganye, ariko inama z'umunyabyaha ni uburiganya. Amagambo umunyabyaha avuga nayo kubikira kuvusha abantu amaraso, ariko akanwa k'utunganye kazabarokora. Abanyabyaha bazubikwa ntibazaba bakiriho, ariko urugo rw'umukiranutsi ruzakomera. Umuntu azashimirwa uko ubwenge bwe buri, ariko ufite umutima ugoramye azagawa. Umuntu woroheje ariko afite akagaragu aruta umwirasi utagira ikimutunga. Umukiranutsi yita ku matungo ye, ariko imbabazi z'umunyabyaha ni umwaga. Uhinga umurima we asanzuye azabona ibyo kurya bimuhagije, ariko ukurikirana ibitagira umumaro ntabwo agira umutima. Umunyabyaha yifuza gutungwa n'iminyago y'ababi, ariko imizi y'umukiranutsi ituma yera imbuto. Ururimi rucumura rubera umuntu mubi umutego, ariko umukiranutsi azakira amakuba. Imbuto z'ibituruka mu kanwa k'umuntu nizo zimuhesha ibyiza, kandi umuntu ahabwa ibihwanye n'imirimo y'amaboko ye. Imirimo y'umupfu ihora imutunganira, ariko umunyabwenge yemera kugirwa inama. Uburakari bw'umupfapfa bugaragara vuba, ariko umunyamakenga yirengagiza ibitutsi. Uvuga iby'ukuri yerekana gukiranuka, ariko umugabo w'indarikwa avuga ibinyoma. Habaho uwihutira kuvuga amagambo yicana nk'inkota, ariko ururimi rw'umunyabwenge rurakiza. Ikivuzwe cy'ukuri kiraramba, ariko iby'ururimi rubeshya bishira vuba. Uburiganya buva mu mitima y'abajya inama ibibi, ariko abajya inama y'amahoro ibyabo ni umunezero. Nta cyago kizaba ku mukiranutsi, ariko abanyabyaha bazuzurwamo n'ibibi. Ururimi rubeshya ni ikizira ku Uwiteka, ahubwo anezezwa n'abakora iby'ukuri. Umunyamakenga abumbatira ubwenge bwe, ariko umutima w'abapfapfa wamamaza ubupfu bwabo. Ukuboko k'umunyamwete kuzatwara, ariko ukuboko k'umunyabute kuzakoreshwa uburetwa. Amaganya yo mu mutima atera umuntu akiyumviro, ariko ijambo ryiza risusurutsa uwo mutima. Umukiranutsi ayobora umuturanyi we, ariko inzira y'abanyabyaha irabayobya. Umunyabute ntahigura umuhigo we, ariko umwete w'umuntu umugirira akamaro kanini. Mu nzira yo gukiranuka hari ubugingo, no mu mayira yako nta rupfu rubamo.